Turabaramukije inshuti bakunzi ba Fab TV mudukurikira umunsi ku munsi, twongeye twagarutse rero muri ya gahunda y'ubusobanuro bw'amazina, tubanje rero kubiseguraho inshuti bakunzi bacu, mubana natwe umunsi ku munsi, mwagiye mutwandikira muri comment twarabibonye mushimira uburyo ubusobanuro tuba twabahaye, mutubwira rwose ko ari sawa, ariko turabihanganishije mwebwe mwagiye mutwandikira muri comment muduha amazina mwifuza ko twabaha ubusobanuro bwayo. Tumaze iminsi tutari gukora neza bw'iki kibazo cyangwa se kubw'ibibazo bitandukanye, ariko twagarutse kugira ngo tuguhe ubusobanuro bwa buri zina iryo ari ryo ryose. Nawe rero ukigera hano tuguhaye ikaze, tukubwira ngo niba utarakanze subscribe banza uyikande, naho hasi hari umukara rwose, mbere yo kugira ngo wumve ubusobanuro bw'amazina ujye ubanza ukande. Niba utarakanze subscribe uyikanda rimwe gusa, naho hasi handitse subscribe mu ijambo ry'umukara ubanze uhakande, ndetse ukande no kukazogera kugira ngo uzajye ubona ubusobanuro bw'amazina atandukanye tukugezaho umunsi ku munsi. Tuboneyeho kukubwira wowe tutari twasobanura izina ryawe kutwandikira muri comment, tubwire izina wifuza ko twazagaruka tuguha ubusobanuro bwaryo, ubundi ibintu bikomeze kugenda neza. Nshuti bakunzi bacu rero, reka tuguhe ubusobanuro bw'izina Janine. Janine rero ni izina rikomoka ku izina ry'igifaransa Jeanne, risobanura uwizerwa n'Imana cyangwa se impano y'Imana. Bijyanye n'imico n'imyitwarire y'uwitwa Janine, ni umuntu utuje w'umunyabwenge kandi wicisha bugufi, akunda gutega amatwi abandi, afite umutima w'urukundo n'impuhwe kandi ahora ashaka amahoro mu bantu. Bijyanye n'ibyo akunda rero, akunda ukuri n'umutuzo no gufasha abandi kugira ngo cyangwa se kugira ibyishimo. Ikindi akunda umutekano n'imibanire myiza hagati y'abantu. Mu bijyanye n'ibyo uwitwa izina Janine yanga rero amakimbirane n'ibinyoma n'abantu batizerwa cyangwa abavuga byinshi batabikoze. Mu bijyanye n'inzozi z'uwitwa iri zina Janine, ibijyanye n'inzozi ziwe, ariko mbere yo kukubwira ibijyanye n'inzozi ziwe ongera ucunge neza. Niba utarakanze aho hasi handitse subscribe ubanze uhakande kugira ngo ibintu bikomeze kugenda neza. Munatwandikire muri comment mutubwire uburyo mwabyumvishije, ni ibintu by'agaciro bidufasha, kandi ntukagende niba unyuzwe udakanze like nk'ikimenyetso kitugaragariza ko mukunze ibiganiro byacu cyangwa se ubusobanuro bw'amazina tubagezaho. Reka twubwire inzozi z'uwitwa Janine. Janine rero akunda kugira inzozi zo kurota, arota rero kubaho mu buzima bufite ituze n'amahoro, akagira urugo rwiza rufite urukundo no kwiyumvikana, cyangwa se gukora umurimo ufasha abandi. Ubwo yari ubusobanuro bw'izina Janine witwa Janine. Ntugende utatubwiye muri comment ngo tubwire uburyo wabyumvishije. nawe utaramenya ubusobanuro bw'izina ryawe utwandikire muri comment, tubwire izina wifuza ko twazagaruka tugusobanurira. Ntugende kandi nanone udakoze ikintu bita gusangiza inshuti yawe yitwa iryo zina kugira ngo irusheho kumenya ubusobanuro bw'izina ryabwo. Turabakunda cyane, ni Fab TV. Ciao ciao.